Chuti inkuru z'urukundo mix tugeze mu gice cy'11 kimuri yacu nziza tugenda tuyizamura tuyitumbagiza mu shori shori ibyo byose no kugira ngo tutarambirana dutangire n'izindi ziryoshye niwe ukaneze rero mu gice cya 10 Bijou yarasigare mu bibazo byinshi ndetse Ron Narize na Arnaud bari bagarutse Kigali ikindi kandi Bijou yarasigaranye na Arnaud bagiye gukomeza amasomo kuko bari barangije ikiruhuko gusa nyine Bijou twari twamusize atamerewe neza habe namba ibyo gukomeza turabikuzaniye hano niba uri mushyano ntibagirwe gukora subscribe nuhave rwose udakoze subscribe kandi byaba byiza uhiriye ku gice cya mbere inkurira hari kandi igenda izamuka irushaho kuryoha itumbagira nyine aho twatangiranye guhera ku gice cya mbere iki gice ntikigucike byaba byiza kurushaho nyine tumenye iherezo ry'iyi nkuru irimo ibintu byinshi nyuma yaho kandi tukuzaniye indi nkuru iryoshye cyane iryoshye tumaze iminsi dutegura hano mu nkuru z'urukundo mix uri kumwe na Clema ntiwibeshye Na mpamvu yo gutinda cyane mu nkuru imwe ahubwo tuzana n'izindi nyine kugira ngo turusheho kuryoherwa ibintu bikomeza kuba vibes zigeretse hejuru y'izindi Bijou aragira ati nyuma y'icyumweru twasubiye mu masomo nibyo narigaga ariko kandi nigaga kubwa inyungu zanjye ibyo ndabizi gusa nari ntangiye kwitekerezaho nkamuna nkaho meze nk'umuntu urimo kuruhira ubusa ati ibintu byose ugomba nyuma y'iminsi kwitekerezaho wabona ko ibyo waruhiye ukabona bizanye inyungu nyine ndetse n'ibyishimo ku rundi ruhande Ron aragira ati na yahamagaje ababyeyi be kugira ngo baganire ababyeyi muri iminsi bamwitaho cyane bamuba hafi yabayiciranye kubite ntibashaka kongera kumurakaza habe na gato akivuga atyo uva bishoboka bahise bamushakira umwanya baricara bagira ngo bumve igitekerezo nyine cyangwa icyakeneye kubagezaho babyeyi banjye babyeyi beza ndagira ngo ntangire nisisegura nsaba n'imbabazi Mumbabarire kuko ibyo nakoze mu minsi yashize cyangwa se mbere yaho kuva ntangiye kumenya ubwenge nabyita ko nari mu mikino ya cyana cyangwa se mu maraso ya gisore narahuzaguritse cyane n'ukuri narabakoshereje cyane uko byagenda kose sinigeze nibuka cyangwa amagaciro ko muri ababyeyi banjye ariko kandi kuri inshuro ndigaya amakosa yanjye namaze kuyabona uyu mwana wa n'ukuri twe turishimye turashima Imana kuko ntago twigeze tubizirikana rwose ntitwamenye ko turimo tukwima uburenganzira bwawe bw'ibanze nukuri pe twemwe ababyeyi bawe ducishijwe bugufi utubabarire natwe turigaya ntitwigeze tumenya ko ari umunezero ndetse n'ibyishimo birenze rwose ko twaba turi hafi y'umwana wacu ntago twiyumvishaga ko ari ngombwa kandi ingenzi cyane ko umwana wacu w'ikinege yatubwira ibyo arimo anyuramo akirekura akatubwira ibibazo byose yaba yahuye nabyo nukuri Roni utubabarire cyane we mama imvugo nziza nuko umwana atabakwiye kwita ku makosa y'umubyeyi nta mubyeyi ugira amakosa bije aragira ati amagambo Roni yari arimo gukoresha muri iyo minsi yisegura ku babyeyi be cyangwa se n'ahandi amenshi yabaga ari amagambo nakundaga gukoresha yagiye anyigiraho iyi nk'abantu bakundanye abantu bamaranye igihe umwe yikanga atangiye gukoresha amagambo yundi nibyo Roni yari ambereyemo nibyo mwana wa ibyo ngibyo uvuze niko byakavuzwe ariko twarakosheje cyane Roni wacu gusa turabikwijeje kuri iyi nshuro ntago rwose bizongera kugenda kuriya kuri ibyo barahoberanye barishima ariko birangira Roni hari ikindi kintu ashaka kubabwira ngo ngwiki ngo Ron ibyo twumva nibyo koko wemeye gushaka rize nibyo mama nejo mu gitondo ginahita nkora ubukwe naritegereje ndabireba mbona nta mpamvu nimwe gukomeza kwanga rize atandukanye n'abandi bakobwa bose ubu ndi mugihe rwose cyo kwigaya ndigaya cyane babyeyi banjye sinzi impamvu natinze kubibona ibyo byose Ron yabwiraga ababyeyi be ntago bigize babyizera ngo bizere ko biri kuva mu kanwa ka Ron nyina yamuhobeye yishimye cyane ndetse atangira kuvuza impundu ku bw'umuhungu we nubwo nyine ngo ntawe bakwiye kuvuza impundu ngo atambaye urugori ariko nyina yarazivugije ese Ron ibi koko bikuvuye ku mutima urumva bivuze nta kintu kibigusunikira ntaki ari wowe ubyivugiye papa wa Ron we yahise amubaza icyo kibazo ubona afite amatsiko Yego papa, ibingibi ndi kuvuga rwose ni iby'ukuri. Kandi ndimo ndabivuga nyuma yuko mbifatiye umwanya utari muto nkabitekerezaho. Namara kubiha umurongo nkabona ko ari ngombwa kubibabwira. No guca bugufi rwose nkabasaba imbabazi. Se wa Roni yamukoze ifuze mu ntoki aramushimagiza. Ariko ise yari afite akangononwa yumvaga ari nk'akantu kari kubura. Ise yasigaranye akantu k'akawasiwasi akantu k'urwikekwe. Agafite nyine ku muhungu we. Nyuma yuko bamuhaye ayo makuru rize kubyakira byaramunaniye ibyishimo n'ibinezaneza byaramurenze yazengurutse inzu ya asimbagurika ahantu hose nubwo bafite ikizu kinini hari hamubanye hato yari yishimye cyane reka sinakubwira rize kandi bijaragira ati rize yibutse ko namubwiye ko habura gatoro wanakagaruka mu maboko ye
Hanyuma Rize yahise yumvisha ko nta kabuza ari njye ubikoze. Arno nawe yarabibonye ko Rize yishimye kuko Rize yarahawe amakuru ko agiye gushakana na Lone. Ikindi kandi Rize akibona Arno yumvise yikanze ageza akantu kamukomye ku mutima. Ibyo kandi ntago Rize yarazaho biturutse. Arno ntuzi bijya mbere yabajije Arno gutyo mbere ukamugeraho. Yego ndabizi. Felicitation. Ni byiza kabisa kuri ayo makuru meza. Ikindi kandi zira ni inzozi zawe. Inzozi zawe zigiye kuba impano muri Rize. Nibyo. Ariko gye sinzi impamvu ndumva no kugeza n'ubu narigirira icyizere. Sinzi impamvu rero sinzi impamvu pe. Impamvu se hari yindi no kujya kuba Mrs. Rowan. Ugiye kuba umuntu urenze bya hatari couple yanyira ryoshye. Arno yateye blague Rize, Rize araseka ariko umutima wa Rize wakomezaga kumubwira ko hari ikintu kitagenda. Biju kandi aragira ati Ron yigiye iwacu ajya kubasura. Bamwakiriye neza bamwakirira hejuru nk'ibisanzwe. Mu rukundo rwinshi bamwakirana umutima mwiza cyane. Bije ati cyane cyane sogokuru. Umuhungu wo mu gikombe cy'isi uzanye ahe makuru mashya? Uzanye ahe makuru mashya? Kutuje cyane. Umeze nk'umufana watsinzwe cyangwa Arsenal igikombe baragitwaye. Oya muze Arsenal se arwayitsinda. Maniyu nayo ihagaze neza. Kuza ni ikindi kintu kitanshimishije. Ehe, aho giye se umwuzukuru wanjye ngo mwarabonanye? Ngari rwota amasimbi. Ngameza ate? Ajya kureba umupira se byibuza? Kaho byose ngariho bibera. Soko kwameze neza cyane. Kandi harabura amezi make akazarangiza amasomo akazagaruka. Hoya azagaruka ndabizi ko umukumbuye cyane. Turamukumbuye cyane cyane ariko imyaka itanu ishize si myinshi se. Barumuna be barakuze cyane. Ubuse ntiyabaye ikibonge. Ubu asigaye angana nande? Asigaye angana na mama Pucuri. Oya aho urambeshye ibyo ntibyashoboka. Baganirira ibintu byinshi. Roni na sogokuru muri ako kanya. Deira na Pucuri nabo barahageze bavuye ku ishuri. Oya ntibiyumvishaga ko babonye ari we kari Rowan. Barasimbutse bamusimbukira bishimye cyane bagiye kumuhobera. Murabona ntarabyubishye murangusha. Ubuse ugeze mu mwaka wa kangahe? Abaza Pucuri. Deira nawe ari muri segonderi. Keretse Pucuri naho ngende Miss Rwanda. Deira urabona ngende ikibonge? Urabona se utarabyubishye mu matahe yose? Ntabwo uzajya muri Miss ufite ibitayi bingana gutyo. Mama Pucuri Deira aranutse. Deira na Pucuri bahise batangira kwirukankana bituma Rowan atangira guseka. Bijeragira ati Rowan yahise yibuka mu gihe cyashize ukuntu najyaga nirukankana na barumuna banjye. Twishimye dufite umunezero udasanzwe. Mama Pucuri yamuzaniye ji avoka ivanzemo n'amatunda kugira ngo Rowan yinywere. Mama Pucuri buryo ndi hano ikintu kiba kiryoshye cyane. Ukuboko kwawe ni danje urumuhanga cyane pe mu guteka no gutegura ibintu byo kunywa. Uzi ibintu byose uteguye biba biryoshye cyane. Bose muto ubwo ntumveshya se udatuma niyemera. Ariko mama Pucu ubundi iryo zina kuki utarivaho koko wanze kurireka? Ubu kugeza kuri iyi saha tuvugana na papa Pucuri yabaye umukire nawe ni bose. Nabona kera wenda papa Pucuri agikora iwacu nari kugenekereza. Bose papa Pucuri si umukire bigaragarira abantu bose. Erega Roni umenye ko ndi nyoko bukwe. Kandi umukwe niwe bose wa mbere burya bari bose. Si byose ariko burya turete na Brage. Tuba tugomba kukubaha umukwe. Tugomba kukubaha. Mama Pucu hari ikintu nagira ngo ahubwo tuganireho. Ni nacyo kinzanye cyane cyane. Gusa nagira ngo mbanze kwisegura. Ni ukuri ntimuze kunyumva nabi. Niyo mpamvu numva nshatse kubanza kuganira nawe. Ni ibiki mwana wa ko numva binteye ubwoba? Amabere yikoze ntonsa. Mama Pucu nibyo. Hano ndi umwana mu rugo. Ndanisanga. Ndanibishima cyane ndanabakunda. Gusa ndakeka kuri bunyumve. Ngaho mbwira ndakumva ni ukuri ngo uteze yombi. Rowani ahera ku murongo asobanurira mama Pucuri ibintu byose abimubwira ntacyo amuhishe. Mama Pucuri yumvise iyo nkuru yaramubabaje cyane, iramubabaza cyane. Cyane ariko ntacyo ari kurenzaho. Nyuma yaho Rowani yarasezeye ariko agiye Maya agarukana na papa Pucuri bahurira kuri portaye imodoka yabo yinjira. Maya avuye kuri kaminuza nawe ndetse na papa Pucuri agarutse avuye mu kazi. Maya araza ahita amuhobera ndetse na papa Pucuri aramusuhuza. Nari ngiye ariko papa Pucu kuba mugeze hano reka nongere nicareho gato. Muri ako kanya Rehira nawe arahegera. Rehira ubona urangije segonderi se siko wakuze? Nibyo nyine Maya se urabona atagiye kurangiza kaminuza? Shanza ahita ngusaba wowe umugore wanjye sibyo? Ntumvishe ngo wari muri Amerika wahuye na sister? Ameze ate se? Ameze neza arabasuhuza cyane. Wow none se wowe uri muzehe gahunda? Uzahita usubirayo se? Muri kubyumva kimwe ijana ku ijana ko ngo hari hajemo agatotsi.
Oya Maya sha ubu biratandukanye cyane pe. Muri ako kanya bari bagarutse muri jardin barimo kunywa kaji ndetse nabo bari bagarutse nyine harimo na Julius papa muto bari bari kunywa kaji. Ngo biratandukanye gute se sinari nakubwiye hose ukuntu sister yabipanze n'ukuntu yabiteguye. Ngo rero kugira ngo arangize kwiga ubundi mwigumanire. Nta muntu bahagaze hejuru. Maya erga ibyo uri kuvuga ndabyumva kandi urabizi ko buri gihe ibintu tuganiriye mbiha agaciro. Nawe rero ndabizi ko ubu ibyo ngiye kukubwiraho uri buze kubiha agaciro. Rowan byarangiye asobanuriye Maya ndetse nta kintu kimwigeza mukinga cyangwa ngo amuhishe. Aramusobanurira ndetse Maya yarababaye cyane wagira ngo niwe bari bateye indobo. Rowan rero yabasabye imbabazi arangije arabasezera kandi yarazi neza ko abasize mu gahinda kenshi. Nibyo nta n'umwe hagati yacu wari uzi ko bizagenda gutya cyangwa bizarangira gutya ariko nta bundi buryo. Umwanzuro se kari wa Rowan umwanzuro nuwe. Iminsi yari icumye ndetse imyiteguro y'ubukwe hagati ya Lize na Rowan bijya mbere cyane ndetse kwa Rowan byarisaba cyane uretse ko Lize yumvaga harimo ikibazo. Lize ngo hari ukuntu yumvaga atameze neza. Biju aragira ati Lize hari umunsi yamamagaye kuri WhatsApp. Bite Lize Biju bite ese ibi bintu urabona ari byo wowe? Ngo ndabona ari byo gute? Nibyo nyine none se ibyo wifuzaga niba bibonye ibyo ari bigukwiriye se niba bibonye? Oya Biju sinzi impamvu mba numva nkaho hari ikintu ndimo kubura mu mutima kandi mbona tari ngiye udatekanye gusa narwo niyo mwitegereje mbona hari ikintu abuze. Oya Rize ushime unezererwe kuko rona agiye kubaho ibihe byose agiye kubaho byuzuye kandi byemewe ijana ku ijana. Biju aragira ati twaganiriye byinshi nge na Rize atariko navumbuye ko Rize atangiye gusobanukirwa ko adakunda Rowan nkuko we yabikekaga mbere hose. Ibi bigaragara ko Rize atangiye kubona ka kunda Rowan nk'umuntu usanzwe to nk'umuntu usanzwe mu buzima ndetse ashobora kuba atangiye kuvumbura ko mu mutima we harimo undi muntu hari undi muntu akunda ahubwo by'ukuri. Ndetse Rize inshuro nyinshi umwanya munini yawukoreshaga yumva yakaba yari hafi ya Arnaud kurusha uko yaba ari kumwe na Rowan. Ariko se ubundi ni iki kibazo mfite kuki buri gihe mba numva nagereranya Rowan na Arnaud? Rize yabyibajijeho ahita abona ko ngo akeneye undi mwanya ngo kugira ngo ashyire ibintu ku murongo. Rize yaragiye ngo ajye gushaka Rowan ngo bagire ngo ibyo baganiraho imbona nkubone. Hey my wife to be marayika wanjye reka nkwihamagarire gutyo. Ariko Rowan ubu bukwe turimo gutegura vuba vuba urumva ibintu byose byuzira urumva bigushimishije ijana ku ijana? Rize kuki umbajije icyo kibazo? Mbabarira umbwize ukuri kandi ntihazemo uburyarya. No of course ngiye ndavugisha ukuri. Oya ntabwo nkwizeye Rowan. Nyizera Rize nyizera. Noneho Rowan ngewe reka nkwisabire reka twongereho iminsi ho gake. Rowan reka ntitubyirukanze gutya. Rowan erega ngira nyuze mu bintu byinshi ku buryo nsigaye numva mfite urwikekwe n'ubwoba. Ndumva nkeneye ndi mwanya wo kugira ngo mbashe kwitekerezaho. Wihi nkashyira n'ibintu byanjye ku murongo. I'm sorry ubwo se urumva ari uko bimeze? Oya namumve kumbwira ngo I'm sorry ni njye ubyimuye ni njye ukwiye no kubisabira imbabazi. Sinzi nicyo navuga ariko njye mu mutima mba numva ntameze neza mba numva hari ikintu kikirimo kubura. Okay nta kibazo kabisa bifatira umwanya ariko ntubishyire kure cyane ntubijyane mu gihe kirekire cyane. Rowan byakire gutyo kandi umbabarire. None se Rize ababyeyi kubazi ko twitwara bibamenyesheje ko twimuye igihe bazabyemera? Ngo ababyeyi batabyemera se kandi ko tugiye kubana se tugashakana nibo? Rize abwira atyo Rowan yiyibagije igitutu yajyaga amushyiraho ndetse Rowan ntiyigeze iyumvisha cyangwa asobanukirwa ibyo Rize arimo ibyo Rize azanye. Biju waragira ati ariko njyewe ku ruhande rwanjye ntabwo ibintu byangendekeye neza. Muri icyo gihe mu mezi yagiye kurikiraho Biju arakomeza atubwira ati nikanze nabuze iminsi yanjye ati kandi si uko ntariregiriye ati ahubwo ni uko numvishe ntangiye kugenda nsa nk'urwaragurika ati biba ngombwa ko njya ku bitaro nkajya kuganiriza muganga. Nyuma y'iminsi itari myinshi ibisubizo byanjye byari byaje ati ibisubizo hanzaniye ntabwo niyumvishaga moko ari ibyo bashobora kunzanira habe na gato. Oho no Biju ntabwo uri kuba wakabaye indangare bigeze aha. Biju aragira ati nikanze uwo munsi ndimo kurira cyane sibanga simbiguhisha nyuma y'uko nanyuze muri ibyo bintu byose. Oya ibisubizo muganga yaranzaniye ibisubizo byari bije ntabwo ari byo nari nkeneye kubona muri icyo gihe. Muri iki gihe kigoye nk'iki nese mburo nabibwira mburo nagisha inama. Nasubiye mu rugo aho tuba njyewe na JB ntangira kurira. JB yagarutse mu rugo aza yigarukaniye na wa mukobwa Kamira
Muri yo minsi yarahararanye cyane na umukobwa munya Ethiopia. Ariko kandi ibyo byatangiye nyuma yuko JB ngabonye kamaze igihe kinini ngo yigunze. JB yagira ngo tujye twiganirira ariko aho nta kintu bitanze. Biju akomeje tubwira ati kandi umunsi umwe mama Ron yarazamutse aza muri Amerika ati nagize n'isoni zo kujya guhura nawe. Mama Ron ariko abishyiramo agahato arambwira ngo ngerageze rwose mpure nawe. Kuki udashaka ko duhura? Oya, impamvu nuko nta kintu gifatika tukirimo gupanga. Gahunda wambwiye akazi wari wampaye naragasoje kandi nagasoje neza. Yinyumvishaga ko nta gaciro byo bigifite cyane ko nakomeza gusatirana nawe no guhura nawe. Oya mwana wa kuri inshuro nge nagirango ibyadutandukanyaga n'ibyatumaga tudahuza tubishyire ku ruhande. Nukuri waramfashije cyane kandi kubwo ubufasha bwawe umwana wanjye rowe ni kubwi yiyemereye gushaka arishye. Biradutungura cyane twumva biradushimishije. Ubu yemeye kubana nawe kimwe mu binzanye nukuri ndashaka kugushimira by'umwihariko. Oya, ubu watumye menya igisobanuro cyo kwitwa mama. Eh, nibyo ni byiza pe, ni byiza niba wemeye kugira ubumuntu byibuzaho bwarimwe. Oya, ntuze kuzamura ariko ibiganiro bimeze gutyo, ntabwo ubu ngubu naje ngo duhangane, ntabwo ubu ngubu turimo guhangana. Sibyo Biju, ndashaka kukwihembera. Ngawambwira, urumva wifuza iki? Mbwira, mbwira icyo ushaka ndakigukorera. Ngusaba ikintu? Kinsabe mwana wa, kinsabe rwose. Icyo ari cyo cyose. Mama Ron, ikintu cya mbere nakwigiyeho kandi ikintu nanjye nanagukundira. Nabonye ko uri umudamu wemera ikintu. Icyo wemeye, ntabwo ugira indi mebyiri, ugishyira mu bikorwa. Oya, mvuze kuhindagurika ntaba nkubeshyeye. Ndetse kugera kuri iyi nshuro, Mama Ron, nzi neza ngo ndimo ndaganira n'umuntu umeze ate, utekereza ate. Gusa sinakubwira ko nshaka ko umusore wawe ashaka yishimye kuko nanjye biramvuna kandi biranambabaza mu mutima. Si uko nshaka kumwangiriza, ariko hari ikindi kintu nshaka kukwisabira. Sinjye wikwemereye se, kinsabe icyo ushaka icyo ari cyo cyose, ariko ntihaba harimo umuhungu wanjye. Ibindi byose urabyemerewe, ntihabe harimo Ron. Oya, Mama Ron, si uko ubikeka. Ibi byo biri mu bundi buryo. Biratandukanye. Eh, ngaho mbwira. Nindamuka nkikubwiye rero ntiwikange kandi ntunagerageze gushakisha uburyo nabimenyemo. Ariko kuko ari ikintu cya nyuma ngiye kugusaba, nta kindi nzongera kugusaba. Mbwira ariko mbwira vuba, ntuzi ko ngiye kwihangana n'amatsiko atari ibintu byanjye. Okay, Mama Ron, icyo nindaga kukubwira, nagira ngo ubwire Messi Antoine. Umubwire kubijyanye n'ibanga ryawe. Ibanga ryawe na Tantine. Impamvu kandi nuko burya ku isi ibanga ni rya babiri. None nanjye ndarifite. Ubwo ryabaye rya batatu. Gusa ubundi banga ryakabaye ry'umwe. Iyo rirenze babiri, rirakomeza rikagera no kuri batatu. Njyewe mu gucukumbura kwanjye kwimbitse namaze kumenya ukuri. Ngaho. Ngaho ibaze noneho rero Messi Antoine niba ngombwa igihe cyagera akamenya ukuri. Kandi ukuri kukamugera hatari wowe kumubwiye. Nagira ngo yisanzure, ubuhoke. Ibi nabira kugirira inyungu. Nagira ngo rwose wumve worohewe mu buzima bwawe. Bitaza na guteza ibi byarubaga impande cyangwa ukaba wagugiye umure n'ibindi bindi. Mama Ron, ndagira ngo ngusabe ubwire Messi Antoine ko waruna ari umwana we. Umwana yibyariye. Bije aragira ati Mama Ron, ikintu nari mpubwiye ntiyumvishaga ko ari njye nkivuze. Yabaye nk'umuntu ugiye kure cyane nyuma yuko mubwiye iryo banga. Ibanga tibwiraga ko hari undi muntu uzarimenya cyangwa urifite. Eh, niko muko. Ibi wabimenye ute? Oya, uko ibi nabimenye ntabwo ari byo by'ingenzi. Icy'ingenzi ni uko ari ngombwa ko ubu ngubu ugiye kuvugisha ukuri. Ni inyungu zawe kandi kurusha uko ari inyungu z'undi muntu uwo ari we wese. Birakubohora. Ikindi kandi nuramuka utavuze kuno kuri, njyewe nzabyikorera, njye nzakuvuga. Birashoboka ko ubu ngubu wenda ugiye guhita umwanga, ukankangisha ubuzima, ukankangisha iki. Ndetse n'ubushobozi ndabizi ko ufite. Waba wanangirira nabi, wabishobora. Icyo wagenderaho nta kindi ni uko ibanga namaze kurimenya. Ibanga wabitse kuva kera. Ariko kandi wibuke ko niyagira akabazo na gato mpura nako, ubutabera ntabwo buzagusiga amahoro. Uzabumbye inshuro eshatu kandi bizanamenyekana. Kuko urabizi, ningira ikibazo umuntu wa mbere bazaza kureba no gukomangira ni wowe. Njye ndashinganishije. Ikindi kandi nuramukungiriye nabi, n'umwana wawe Rowan uzaba umugiriye nabi. Ngo nguki ibyo Rowan se nibyarangiye wari aho gihuriye na Rowan? Ngo Rowan ntiyari yumvishe iyo nteruro yanjye iba ngombwa kunyinjiramo nkayimubwiza ukuri. Mama Rowan, uzabuhemukiye Rowan kubw'umwana we ntwite. Bije aragira ati maze kubwira ntyo Mama Rowan ko ntwite umwana wa Rowan, nahise mpaguruka ndagenda. Mama Rowan yarahagurutse aragenda agera ku mugabo we yacitse intege cyane. Umugabo we yabajije umugore we ndetse ko wagiye umeze neza amubaza ikibazo afite, mbaza niba arwaye. Ko umuntu utishimye, ubundi turi hano muri Amerika kuba wahihibikana uri mu tuntu twinshi
ngabukumbuye ngibyo uri kugura ko mbona ubu watuje cyane nta mana ugurira abantu se noneho mama Leone yabuzahahera ariko nyine ibyo ni ngombwa akabwira umugabo we ibyo agomba kumubwira nibyo nge nari narishyizemo ko ufite amafaranga kuri ino si ibintu byose ushaka kubigeraho mama Leone aragira ati byatumye rero nibagirwa ko hari ikintu bita ubumuntu n'ikintu bita ubunyangamugayo nibyo ngewe hana naribeshye pe icyo rwose cyaranyisobye mama Leone urimo urashaka kumbwira iki ko numva urimo kunyura ibintu ku ruzenguruka wizengurukaho kunze kubundi utajya uvugira mu miganira urashaka kuvuga iki se ngo kwibeshya wowe ha wowe ntago wakibeshya urategura cyane mama Leone hana urategura cyane tumarangi igihe ngushatse ari kurategura papa Leone sinzi aho nabihera gusa Leone yarabura gato arabura igihe gito cyane ngo yitwe papa si iminsi myinshi kandi harabura amezi make tugiye kugira umwuzukuru oh ayo ni amakuru meza cyane genda bikunze ko ntacyo tubuze se none se ushatse kumbwira ko riza twite abana bacu bwo ntibakubaganyira byaba rikuruta y'abarizi bari avance Antoine ikintu nari gushaka kwizera nuko ibintu byabayeho mu myaka 30 ishize birashaka kuzenguruka bikagaruka mu buzima bwacu none se urumva twakora iki kugira ngo ntibyongere kugaruka papa Leone hana none se ko ntari kumva igihe ibyo urimo gushaka kumbwira watoboye ukavuga bivuge bisobanuke ntube nk'abandi bo bavuga ngo turabona umugore wibwira mbwira rwose ntago nyine nimugusobanukirwa wa mukobwa aratwite Antoine nani ubwo wakiyumvisha ukuntu nsigaye numva nkunze uriya mwana w'umukobwa cyane mba numva mwikundiye cyane mu buryo budasanzwe kubera we kubera uruhare rwe twe n'umwana wacu turi kumwe ubu twiyumvanamo n'umuhungu wacu cyane sinange gusa nawe mugabo wanjye nibyo Lize na Leone bagiye gushakana iyo guhana n'isi byo simbizi none se gucyuvuze ngo ngibya kera birarongeye birize ngurutse mu myaka 29 ngo biragarutse ngo byisubiyemo ngo ni karma nuko ibyakubayeho wowe Suzanne yavuye mu buzima asiga umwana ibyo mu Leone yabivuganye gahinda kenshi ndetse mugabo we nawe ahita burahahera nawe yise yumva filime yose igarutse filime ya kera nyuma yo yumvishe bavuze izina rya Suzanne umugabo yahise ava ku ntebe yari yicayeho nk'ibi nziza cyane meze nk'iy'ubwami ahita amanuka arambarara hasi ku makaro amaboko yegeka kuri ya ntebe oya Miss Antoine yabuze aho yicara ararambye rwose ku makaro hana uvuze ngo iki mbabarira unsubiriremo akantu wari uvuze uzi ko wagira ngo sinkurure neza ibyo wari uvuze biciye mu gutwi kumwe bihita byirukira mu kundi byigendera ngo nguki nibyo mugabo wawe ntago naguma na rino banga kuko ndabizi ko hari umunsi uzabimenya igihe wirukanaga Suzanne yagiye atwite mu gucukumbura kwanjye rero ibyo narabimenye byabaye ngombwa ko mukurikirana nagira ngo mwiyame kugendere kuri kandi namubwiraga ko adakwiye kuzabikubwira na rimwe adakwiye kuzarihingutsa Suzanne yaranyubahaga cyane nubwo namwemera ibyo nzamufasha ikindi kandi nawe yari azi ko utakimukunda ukundi ntabwo yari kubura kubikora rero kubw'imbaraga z'ifaranga ikindi kandi amaze kubyara ntabwo yari amerewe neza yarambwiye ngo nubwo nabikubwira ngo ariko nzamurerera umwana ngo we na murumuna we ngo nibo banafite mu buzima ndetse arimo kuvamo umwuka kugira ngo nzafashe murumuna we yaramubwiye abwira Tantine ko akwiye kujya avuga kuri ya mwana ari uwo yibyariye ntazavuge ko ari uwa Suzanne ahubwo ajye avuga ko ari uwe nk'uko twari twabyemeranijeho habura gato ngo ave mu mwuka Tantine rero ibyo yabishyize mu bikorwa yubashye mukuru we niyo mpamvu mukuru amaze gupfa nafashe Tantine n'umwana wa mukuru we naraje ndabarira tubyemeranyaho nk'uko twari twarabivuganye na mukuru we kagomba kujya mwita umwana we ibyo bikakomeza kubibanga ryacu njye na Tantine ibyo kandi n'umwana ntiyari akwiye kuzabimenya ngo hana buretse gato urimo uravuga ngo Tantine ushatse kuvuga se ko Aruna ari umwana wanjye nibyariye niwe mwana muri kuvuga cyangwa harundi Aruna ni umuhungu wanjye niwe muhungu wanjye cyangwa harundi mwana yego mugabo mwiza ni Aruna papa Aruna ntigeze abyemera yabonye nk'aho ari agakintu umugore wari mu kumufinda yabuze uko abifata inshuro zose yabayeho yibaza niba afite umwana cyangwa atamufite cyangwa amufite byaramuyobeye naho umwana baririrwa na umwana yirirwa muri iruhande byibuze yaba yarabanye n'umwana we nk'umuntu usanzwe nk'umuntu bibarera mu rugo gusa cyangwa se umuntu bahuriye mu kazi bakorana ariko Mensi Antoine yari umijwe n'uko yabanye n'umwana we amufata nk'umuja nk'umucakara bijeragira ati aho narindi ku ruhande rwanjye numvaga nashakisha Leone nkamubwira uko merewe
ariko umutima urandya ndavuga ngo reka mbyigumanire biza bibanga ryanjye iby'ingenzi iby'ingenzi namaze kubibwira mama we ikizakurikiraho nge ntago kindeba hega biju amasomo twayarangije wabibonye kuko twabonye abantu bakomeye turya ku ishuri kureba twaragiye njya kureba ibintu byose ko bihagaze njyewe na mushuti wanjye JB usigaye akundana na Kamira umunya Ethiopia JB mwana w'Ibujumbura umupucuri nawe yarampamagaye ambaza ibyanjye narubona uko byifashe nkubwire ko njye nabyakiriye kandi ko natangiye kubimenyera natangiye kumenya ubuzima bwanjye nyine bijeragira ariko nabonye ntahisha mama pucuri ure niwe wandise nta buryo ubwo ari bwose namuhishamo ko ntwite naramusobanuriye kubyakira byaramugoye mwana wa ukurimo kugenda ukura ko mbona ariko uri kugenda uhura na za karande n'ibintu by'imyaka koko ibi ni biki mama pucu n'ukuri mbabarira undeke pe ndumva ntameze neza oya bijunge ndabizi ko hari umunsi ibi byose bizashira hari igihe tuzabyuka ari igitondo cyo guseka mama pucu yanteye kuraje paparoni we yarakariye umugore we ndetse buri indege bava muri Amerika bagaruka mu Rwanda batarimo kumvikana rwose batumvikana neza bageze mu Rwanda paparoni yabajije tantine amubaza mukanga iyo ngombwa ko tantine amubwiza ukuri ku munsi ukurikiyeho bakoresheje ikirori cy'uko Roni na Arno bavukana Arno we ibyo byose ntabwo byigeze bimushimisha nk'uko yakabyakamushimishije ahubwo byaramubabaje cyane kuko yahuje ubuzima bwe bwose kugeza uyu munsi abazwa nuko iyo minsi yose yabayeho munsi y'ikinyoma cy'abantu babiri Arno ndabibona ndabizi pe ndabyumva grafre uburyo urimo kubifata ndabizi nibyo hari ukuri runaka burya biba atari ngombwa birutwa nuko utakumenya ukigumira uko wari uri rwose ariko ngiye ku ruhande rwanjye ndishimye cyane kuba uri grand frère binanshimishije cyane kuri umwana wa papa ariko ngiyewe wagira ngo byari bindi musinzi impamvu buri gihe uko nakoraga ikosa ukamana ngiye numvaga ari ibintu byiza bikenewe pe numvaga binshimishije kuba mfite umuntu unyitaho none akaba yishimiye kumpana akanyaha akanampugura ndashimishijwe ubwo no kubona ko hari umuntu ndi hafi none uyu munsi biranshimishije ijana ku ijana birashimishije cyane kuba uri grand frère Arno umusa ndishimye byatari Ron ariko ibyo ndi kuvuga ubwo urabyumva sinzi impamvu abantu bahitamo ibintu nk'ibi ubwo kuki bahisemo gukora ibintu nk'ibi koko Ron reba ubuzima nabaye hariko n'uburyo bamfataga Ron simbyicuza ariko nako byakagenze gutya mana nako byakambayeho gutya birashoboka ko nanjye ubunakabaye ndi kure byatari nakabaye ndi umuntu ukomeye n'ukuntu nge numva mfite ishyaka ntago nakabaye ndahangarone ubuse simana nageze kuri byinshi cyane ngaho reba ngo kubera ko abantu bamwe banze ko abandi babicishamo ijisho bakabamenya none se ngaho reba nk'urugero nk'akantu gato kugira ngo mbe nakisanzura nere ku muntu nakunze ko mukunda cyarananiye nari kubiherahe kubera abantu gusa bashatse kwikunda Arno buriya buri kintu kibaho hari igihe kiba gifite impamvu zacyo tu nawe wamenya wangu wabona Imana yaragutegura ibintu byiza kurushaho abo bavandimwe babiri barahoberanye barishima ndetse ku ruhande rwabo ngo babonaga ari ba special bya hatari tantine yaciye bugufi aragenda yegera Arno nk'umuntu mukuru amusaba imbabazi cyane Arno nta kindi yari kurenzaho byabaye ngombwa akababarira tantine kuko ubwo nyine ni nyina wabo ariko ni nk'aho ariwe nyina niwe wamureze yakuze azikari uyo nyina none se anti mama ko biri kukuriza uri umuntu udasanzwe uri umuntu w'ingenzi cyane ku buzima bwanjye ubona Arno wabwiraga tantine nukuba ndiho ndabyesha wowe none urimo urarira mwabana mwe ariko uguze ibyanyu naba n'ubungubu urubona ubungubu wowe warakuze ubungubu ndaryama nkasinzira ubwuze ibyanyu kera ariko none ntanubwira kera cyane gusa kuva biju yinjira mu buzima bwa Rowan nise numva haje umunezero nanjye nahise ngira agahenge bigeragira ariko igihe tantine yaravuze izina ryanjye bose Arno na Rowan ibyishimo byabo byahise bicikamo kabiri bahita barekera aho kwishima n'akanyamuneza karabuze nyuma y'uko tantine avuze izina ryanjye ariko tantine kuko ari umuntu mukuru areba kure kandi ari wabareze azi uko batwara yahise abahindurira ikiganiro uyagira ngo bakomeze bishime nabo bakomeze banezererwe gusa ntibikuyeho ko Rowan muri ako kanya barimo mukomerekeje bitewe n'uko bari bavuze kuri biju Arno we umuntu we wa hafi ni Rizi Arno yagiye gusobanura Rizi iby'ubuzima bwe bwose n'ibyabayeho byose Rizi we yarishimye cyane arishima cyane yashimishwa n'iyo nkuru ya Arno ariko nyine birangira Rizi atangiye no gutetesha Arno amwihanganisha ku byamubayeho mu buzima bwe bwose birangira Rizi asohokanya Arno
ngo bajye guserebura ngo bishimire intsinzi ngo nayo makuru meza bamenye. Haruna narizeye mu gihe bishimiye intsinzi nayo makuru mashya. Bijeragira ati Robo niwe yari afite agahinda kenshi kuko ngo yumva nkumbuye cyane. Nibyo, ntabwo nzamushaka, ntabwo nzabana nawe. Namaze gufata umwanzuro. Namaze kwicaza ababyeyi n'inshuti n'abavandimwe. Ariko se ko mfite ubwoba bwo kumubura koko. Wagira ngo ari ibintu byanjye by'ingenza mbikiye. Ibyo ni ibitekerezo byo bibyibire mu mutwe wa Rowani n'ibibazo yari ifitemo mu mutwe nyine. Bijeragira ati kandi Papa Rowani na Mama Rowani baba bifitiye gahunda nyinshi cyane. Bibagiye kubwira umwana wa Rowani ko ntwite. Bongo bagize ngo babanze bite ku kibazo kirekire, ikibazo bari bafitanye, bamenye, Papa Rowani yamenye icyo gihe ngo babe aricyo babanza bakemure. Muri iyo minsi kandi barimo basubira mu masezerano bareba ibyo bari barasinye bitewe n'uko byose bari babyanditse ku mwana umwe. Iminsi yari icumye, bijeragira ati inda yakomeje gukura. Ati kandi ndashima Imana kindi itigeze inesha umutwe mu gihe cyo kwiga. Ati ni mu bihe bya nyuma byose byo gusoza kaminuza aho ngaho muri Amerika. Ati nyuma yaho twakoze graduation. Ati ndetse n'umwana wanjye yarakira agahinja. Ati muri iyo minsi rero niyo byo bihe byo kwitegura imyiteguro y'ubukwe hagati ya Rowani na Lize byari birimbanije. Gusa ariko muri iyo minsi Lize yari yaravumbuye rwose ko adakunda Rowani. Lize yari yarasobanukiwe ko umuntu akunda ijana ku ijana umuntu ubereye umutima we kari Aruno. Mbwira ariko Lize ni iki kijya mbere? Mbere wari ufite mushyushyu wihutisha cyane ibintu byose ushaka ko dukora ubukwe vuba vuba njye nawe. None kuri iyi nshuro ndabibona rwose ko wahindutse. Ese ikibazo ni ikihe Lize? Rowani nanjye sinakubwira ikibazo icyo ari cyo. Gusa mba numva binteye ubwoba. Mba numva naritegura kwitwa umugore. None se uratinya iki? Rega nanjye sinkubeshye, nanjye mba numva nifitiye icyizere cyo guhita nitwa umugabo. Baraganiriye ariko basa nk'abaryaryana cyangwa nk'ababeshyana. Ariko buri wese yumvaga yagatoboye akabwira undi ko uwo mwanzuro yumva atiteguye guhita awufata cyangwa se katana awufata. Akaba yamubwira atari ku bundi ubu turimo mu biki turimo turijijisha mu biki twabivuyemo. Gusa buri wese byari byamunaniye yabuze aho yahera. Bijeragira ati nagarutse i Kigali siniyumvishaga ko makandagiye ko ngarutse. Ati JB mushuti wanjye umwana w'i Burundi nari musizi ariko nsiga urukundo rugurumana hamwe na wa mukobwa wo muri Ethiopia ngo ni Kamira. Uyo bari babigeze kure baragiye no muri Ethiopia ngo gusura ababyeyi ngo bazaza ni Bujumbura nyine ngo bazitegura bibujumbura ngo JB azaza kwerekana sheriwe. Nibyo, hashize imyaka 5 n'amezi ntagira i Kigali. Nubwo nakundaga kwirebera utu video kuri YouTube ngo Kigali ngo turi Kigali ngisuku. Nkabona indabo zaho, nkabona uburyo bamenetse neza ngo harimo haraza iterambere. Ngo ririnze kuryo nahasize. Bijeragira ati nazamutse ndi umwe, none ngarukanye n'umushyitsi nkuye hanze. Atari kumuzanye afite ibyangombwa by'uko ari umunyamerika kuko ariho yavukiye. Bijeragira ati nageze ku kibuga cy'indege, nsanga famiye yanjye yose na sogokuru batamusize. Baje, bantegereje. Ndetse ubu Papa Muto Julius yaguze imodoka nini ya VWT niho yabazanyemo rero business ye yaremeye. Papa Pucuri nyine mwana wa ndongeye ndakubonye. Barumuna banjye barimo basimbagurika baterura umwana wanjye bamuhererekanya bamurwanira. Iyitwa nde? Reira yahise ambaza icyo kibazo mbura igisubizo namuha. Twagiye mu rugo ndaryama ndabanza ndaruhuka. Nari naracitse intege ndetse amagambo yari yarashize ivuga. Ibi byari bitandukanye rwose n'ukuntu bari banzi, ukuntu bari baramenyereye kera. Ubundi nabaga nisanzuye, oya bitandukanye n'uko nari meze mbere. Naragenda, narajya kwiga muri Amerika. Ubu nabaye umuntu w'umutimide rwose, kandi mbere ari igasazi ka mbere kabagaho. Niba ari ubwenge bwinshi ngarukanye, niba ari ibibazo nahuye nabyo. Sisi, ese ubundi yitwa nde? Wanze kutubwira izina rye? Maya nawe yambajije icyo kibazo. Nawe nyine mpita muburira igisubizo. Mumurika banza ruhuke mwimutesha umutwe araza kuba babwira. Mama Pucuri yababwiye gutyo. Mama Pucuri yababwiye ibyo nyuma yuko abonye ko niturije nashaka kuvuga byinshi nk'umuntu mukuru ngira ngo yabonaga ibijya mbere. Kugishura kuri sinzi icyo nabasubiza. Umwana wanjye ubu ngubu afite amezi abiri. Kuva mubyaye sinzi icyo navuga. Ndetse no muri Amerika JB na Kamira babaga bibereye mu rukundo bankiniraho. Bambaza ngo mbabwire izina ry'umwana nkababwira ngo bamwite umwana na wanjye. Ibindi birahagije. Maya ariko tangiye gukuramo ahita ashaka guca amazimwe ahita agenda ajya mu kindi cyumba afata telefoni ye ahita ashakamo nimero za Rowani ahita amubwira ngo aze vuba vuba ngo mu rugo ngo byihuta. Ndetse ibyo Maya yabikoze njye ntabizi. Rowani ntiyigeze atindiganya yaje mu rugo yihuta. Niba yari yavuganye n'aba JB niba yari yapfuye kuza gusa ageze mu rugo baramwakira. Bamwakira nk'ibisanzwe yinjira mu nzu. Maya yamuhaye umwana ngo aterure nanjye nari ndi mu cyumba ncyamye. Kuko rero nyine nibere mu cyumba ncyamye ntazi ibijya mbere
Maya umaya nyine ampa umwana ngamuteruri. Mana we Maya. Uyu mwana se mwamukuye. Hano mugira umwana muto. Usuko naherukaga hano we. Roni mumvuga igaragaza ko atarazi ko nahageze yabujije Maya gutyo. Nagatoroga uyu muhanda ndakizanira. Shareka. Sikeza. Nukuri ndi umunyamahirwe Roni nitoraguri akana. Uziko ariko nabuze n'izina nakita. Ubuse mwitendewe. Roni rero igihe yarateruye akana wiyikanze atangiye kugira amaranga mutima adasanzwe. Ndetse yumva arakishimiye cyane ubundi Roni ntago ajya gukunda guterura abana. Atangira nuko agatetesha akazamura hejuru ngo bungu buu. Inana ya dadi inana ya dadi. Bama rero n'udusazi nabarera barumuna banjye bo bari bagaha akana Roni ngo agaterure bo bagiye ku ruhande ngo bagira ngo bitegereze ko basa. Roni atazi ibyo bo barimo. Bari gutera imibare nyine. Bona amakuru bari bafite. Icyo bavumbuye. Akana gafite akananwa, amazuru, amaso n'imisatsi imanuka mu gahanga cyane neza neza n'amatwi ni nk'ibya Roni. Bakareba no mu rugo ngo neza neza ni nka Roni. Nubwo Roni we yateruye. Yari icyuma. Roni we yakitegereza akana akareba uburyo ngo gaseka ngakabona ngo gasa nka nyina. Bijer karatubwira ati Roni we yahise yibuka ko mu minsi yashize nigeze kumuhamagara kuri telefone. Yibuka amagambo twavuganye. Uyu munsi wanyibutse se? Roni icyo gihe bavugana kuri phone ngo yabajije bijo gutyo. BTC ubundi se ubwo wowe utaratanga ntanga kumbaza ujye wibuka ko nanabaho. Roni njye ntago nakwibagirwa no mu bitekerezo byanjye ubu ngubu ntaho nabikwepera. Kubwo impamvu nyinshi ningiye kurya bikananira ndakuzirikana. Iyo munda handiye ndakuzirikana. Bijo ugerageza nyine wikarume ntakundi. Ndagerageza Roni ndagerageza. Ariko Roni uzi impamvu ngiye kugerageza cyane ubikize icyo ndi kwifuza n'impura n'umugabo. Namukunda ntamukunda. Icyo ndi gusaba uwo mugabo azahita ntirinda. Uzi impamvu ntirinda bizatuma mpita nkwibagirwa. Bijo uyu magambo uri gukoresha ariko ngiye ntago ndimo kuyakunda. None se Roni ntabwo wowe unyifuriza ibyiza. Roni ntabwo wowe kwifuza ko nakibyarira akana kazatuma mbabize nkakwibagirwa nkagahugiraho. Oya gese nibyo nshatse kuvuga aho gicyo ushatse kuvuga uravuze ngo urashaka ngo ni musore ngo ntangaza guterinda ubwo ngo buri kumbabaza ubiri no kunjyana kuri unugira ngo ndakaze se basi erega Roni urankunda ngaho Roni mbwira nkubwinda reka ibyo tubireke mbye nk'umwana w'umuhungu urumva namwita nde nze mwite JB sibyo cyangwa nzamwite nde urangira iyi inama shareke ibyo ngibyo sheri ngaho mbwira wano uzamwite JP ko numva se n'izina ry'abahanzi uzamwite Roni 1 cyangwa Roni 1 Roni rimwe nako Roni rimwe ningiye uzamwite Roni 2 Roni se si ryawe nje sizi umwana wange nzajya kumwita Roni kubera iki nzajya kumukwitirira kandi warisangiye undi ukansiga oya nje umwana wange ntago nzamwita izina ryawe ntago nshaka azaca mu buzima nk'ubwo wanyuzemo hanyuma none kiruta ibindi azaba umuhemu azakunda umuntu narangize nta mpamvu amuca inyuma ku munota wa nyuma yisangira undi. Roni yibuka icyo kiganiro yagiranye na Bijo mu minsi yashize Bijo tarava muri Amerika. Roni yitegereje umwana arangije araseka. Aseka yishimye yari yaramaze kuvumbura ko uwo mwana ari umuhungu we. Bijo aragira ati yaramaze kubona ko ari umwana wacu. Maya Bijo ari he? Bijo yaraje ari mu cyumba araryamye. Bucuri yashubije mbere y'uko Maya asubiza. Bucuri yarahagaze iruhande rwa Roni nyine yari kwitegereza akana. None se Bovu tumwite nde? Roni yahagurukanye umwana amuzamura hejuru akana gahe hejuru ngira agasama agasoma mu gahanga yitwa Roni de cyangwa Roni 2 ngo Roni 2 babisubiye mu bishimye baseka. Nuko Roni yinjira mu cyumba atera umwana. Bije aratubwira ati ageze mu cyumba asanga ndasinziriye kubera n'umunaniro ndaryamye. Yumvaga yambyutsa ariko asanga ndananiwe. Arunama aryamisha umwana ku gitanda amusoma mu gahanga arangije nanjye ansoma mu irugo. Mu mutima yarishimye cyane kubona mbaye inzira yo kumuzanira umuhungu we ku isi. Arambitse umwana hasi rero Roni agenda yihagarara mu muryango ijwi ry'umwana ryahise rinkangura. Ubu ni Bijo utubwira. Niko kavuga vuba nsanga yarambitse umwana ku gitanda. Bijo aragira ati nise mfata umwana ntangira kumwonsa ngo muhoze. Nazi ko Roni ahagaze mu muryango arimo kunyitegereza. Abonye ntangiye konsa umwana anyitegerezaho gake ahita agenda ntaramubona aragenda asubira muri salo iruhande rwa Maya. Roni mwana wa mama Pucuri nibwo yarabonye Roni. Murakoze mama Pucuri bitese. Mama Pucuri ndagiye arantu ngiye gato. Roni ahita agenda arabasezera yari afite gahunda ngo yo kujya kwa Barize sinzi icyo ari kimujyanye. Roni mwana wa bite
Ni byiza mama Rize. Urwane kutishimye. Mama Rize ariye. Rize arahari ari mu cyumba cye. Urwane nk'ibisanzwe nabwo yagiye mu cyumba cya Rize ahubwo yagiye kwicara muri salo. Mama Rize ahita hamugara Rize amukira ko Urwane ari muri salo. Rije gusuza Urwane nk'ibisanzwe ubundi Rize mbere hose yahitagaza akicara mu nibiro Urwane yicayeho. Akamwegera cyane rwose akamwimwe mu mwanya akamwe mu buhumekero. Noneho mu buryo budasanzwe Rize yagiye kwicara mu yindi ntibe. Iri hakurya rwose. Ah, ibintu bidasanzwe kuri Rize. Ubundi Rize bari kwikuba kuri Urwane. Urwane nawe byaramuyobeye uburyo Rize yitandukanije cyane. Ntiyahita amenya impamvu Rize nyine afashe umwanzuro n'untameza atyo. Ese Urwane ko mbona utishimye? Rize. Sinzi ndangi ibyo ndimo kunyuramo pe. Urwane yumvaga ahita abwira Rize ibijya mbere cyangwa se akabyihorera. Urwane afata umwanzuro ko agiye kubwira Rize akugira ngo akomeze amuhishe. Ko mbona wacecetse Urwane? Rize. Bijou. Bijou yagarutse Kigali, mana we, nibyo? Yego yamagarutse ariko yagarutse atandukanye n'uko yari ameze. Ntabwo ameze nk'uko tumumenyereye. Urwane atararangiza kumubwira akirimo akomeza. Aruno yahise ahamagara Rize kuri telefone. Rize ahita yifata vuba vuba. Aruno asaba Rize ngo bagomba guhura. Rize ahita asezera Urwane vuba vuba. Nta no kuganira asiga Urwane iwabo muri salo vuba vuba ngo agiye kuganira na Aruno. Urwane aravuga ngo reka mbyigumanire. Aramwihorera. Tasezera ajya ku babyeyi be agiye ngo kubasobanurira ko ngo Bijou ngo yafite umwana. Ababyeyi be bahise bamusaba imbabazi ahubwo bamubwira ko iyo nkuru ngo bo bayimenye mbere ye. Ahubwo basigaye ngo bari kwicuza ngo bamusaba imbabazi ngo impamvu batabimubwiye mbere. Bo ngo bari babizi ko Bijou atwite. Noneho ikibazo kiza hagati aho, ese Urwane azashaka Bijou cyangwa ubukwe bwa Urwane na Rize burakomeje? Ah, njye sinzi ibijya mbere. No kuri iyi nshuro rwose sinzi ibyo Rize yibereyemo. Ariko ndakeka ko Rize ntabwo nkunda nyamara. Yibirebeze mu bintu bye, ibintu bitandukanye rwose n'uko mbere yabagamereye. Ha, nuko wenda namutesheje umutwe mu gihe kinini se. Ah, reka ndebe ikizabaho. Reka ndebe uko bizagenda. Urwane yibazaga ibyo ngibyo. Reka nshuti unize amatwi. Ndakeka ko uyu mutego niho benshi bajya bagwamo. Umutego wo kwiruka wirukira ubukwe cyane. Utaramenya ko kuko umuntu mugiye kubana umukunda cyangwa wagukunda. Ngo kugira ngo ushimishe abakuzengurutse na bene wanyu. Igikwigikwe igikwigikwe. Reka twikomereza kugaba ari agaciyemo. Ku ruhande rwa Rize na Aruno rero, uwo munsi Rize yafashe umwanzuro wo kuvugisha ukuri. Rize ashaka kubwira Aruno ibimuri ku mutima. Rize yabwiye Aruno ko amukunda. Ngo amukunda ngo byasaze. Aruno, ariko ubundi ubona nifashe gute imbere yawe? Aruno, ni ukuri nakoze ikosa mbabariri. Kuba narakubwiye ko ngo numva ntabaho ngo ntafite Urwane. Aruno, nyamara naribeshyaga. Ariwishyaga pe. Aruno, uziko namaze gusobanukirwa ko nkunda atari Urwane. Niwe nkunda Aruno. Aruno, ndagukunda. Rize, Aruno kubyakira byaramugoye. Ndetse Aruno yumvaga ari ibintu bidasanzwe. Oya, n'imbaraga zo kwikaruma Aruno ntazo yari abifite rwose. Yesu ahobera Rize amuha wawu. Amuhobera mu byishimo byinshi. Rize we yabonye guhobera Aruno bidahagije. Ahita amuha na tiriranga y'ubwenge y'umwanya muremure. Rize we yashatse kwereka Aruno ko nta brage zihari ko ibyo Rize ari kuvuga bimurimo. Aruno se wugira ngo yabaye umwana? Oya, uwo munsi batangiye page nshya. Rize na Aruno, gusa icyari kibabaje haburaga iminsi ine gusa. Iminsi ine yonyine kugira ngo ubukwe bwa Rize na Urwane bube. Imyiteguro yose yari yaramaze gukorwa, ntacyo babuze bafite ifaranga. Na bene wabo n'abashyitsi ba kure bo mu mahanga bari baramaze kuhagera. Ibintu byose byari ku murongo ko ari ubukwe se bw'abakire. Bari kubikoraho iki muri uwo munota wa nyuma ko ntacyo? Gusa baricaye Aruno na Rize babiganiraho. Aruno yimyoza. Bije aragira ati kuki kandi nicaranye na Mapucuri ndetse na Mama Pucuri na Papa Pucuri. Turi amasinya n'amasezerano yose nakoranye na Mama Urwane. Turabitegura, turateranya, turanakuba, dukuramwo. Amafaranga yose tuyashyira ku rutonde. Amafaranga Mama Urwane yagiye atanga, yagiye aduha. Kuko ibyinshi nabikoraga ndi kumwe na Papa Pucuri. Ndetse n'amafaranga yose nagiye nkoresha muri Amerika, muri kaminuza. Buri kantu kose ntacyo dusize. Ndetse n'amafaranga ya modoka. Ubwo se urumva babyumviye mwana wa? Oya, biraba ngombwa ko babyumva. Ntabwo twaba imbata. Twagiye mu modoka famiye yose na sogokuru. Muri ako kanya mu gipangu cy'uwabo wa Aruno, imyiteguro yari igeze kure n'abashyitsi, kandi twari tuzi uko bimeze. Twageze bamaze kwambara ngo bagiye ngo mu gusaba no gukwa. Njyewe na famiye yanjye n'umwana wanjye. Igipangu cyari gifunguye. Turinjira. Mu gipangu cyabo harimo abantu benshi cyane. Ngira ngo natwe bakekaga ko turi abashyitsi nk'abandi nyine.
abene babo bose baje mu bukwe muri yo modoka nshya ya Julius Papa Pucuri. Oya zari nzozi za Papa Pucuri ngo kuzagura Vewiti. Yari yarayiguriye rero yari ihamboye nyine business y'imiceri yari yaremeye. Yarawihingishaga kana uranguza. Nibindi byinshi kandi bishamikiyeho. Umugeni yari yamaze kwambara. Ndetse yageze no mu modoka. Nge nabonaga ko rwa niyigendeye. Bategereje nyine ngo bose bitegure binjire mu modoka bajye wabo umukobwa bajye muri dote. Nabonye mama ruwa nasotse yambaye imikenyero n'amarinete asotse hanze nawe ari muri rwinsha tarwiyambitse nabandi bashitsi babagore babakire babaherwe abambaye amazahabu gusa ariyo agaragara mbere yabo nabonaga bagiye imodoka ari menshi n'ubwo bari bitaye kuyacu twitwe tunyambaye bisanzwe n'abyo imikenyero abari umuntu abanje twitwe tuje gusesa amasezerano kugira ngo tuzakomeza kubimbata zabo imodoka ari mu muhungu yari hirya yo sinashaka no kuvugana nayo. Mama Ron aho yaganaga ku modoka nge nayo namubonye. Duka yaganagaho niyo na Papa Ron yari arimo n'abandi basaza babiri babakire. Amaze kwinjira mu modoka kugira ngo itancika nge mpita ngenda nihuta. Umwana musigira barumuna banje. Ngana kuri mu modoka nyine yarimo Mama Ron na Papa Ron. Abandi binjira yandi mu modoka ntawitaye ku wundi abandi bayizengurutse. Nge nayo se ngenda nge ku ruhande Mama Ron yari yicayeho kuko niwe tubiziranyeho niwe twasigiye dusinya nayo masezerano. Ese kuri kunyuraho ukigira nkaho utanze nkaho utambonye. Ubu mugiye gito gishoboka mu maso wanjye warahibagiwe muri iyi minsi mike nitwari kumwe muri Amerika navugaga nabi ngiye twende n'ubwo twitwembe nk'abantu bagiye mu bukwe abantu batangira kuza batuzenguruka sinzi n'ikindi gisore ntazi cyaje kimbwira nguri mu biki ngo wirogoye abantu shaka kugituka shaka kukibwira nabi abandi nabo bari bagiye kwinjira mu ndoka mbona babaye nk'ababiritse abaye nk'aho ari ikintu kihabaye nyine muri icyo gipangu nubwo afite urupangu runini cyane amira nk'ahungabanye kiretse imodoka zari zageze hanze y'igipangu bari bagiye gusaba no gukwa ni nk'umusazi rero Mama Ron yise ava mu modoka nyikubitira urushyi ngo kugira ngo ntuzi nkubita urushyi muri abo bantu ati nitaye ko bagiye mu munsi mukuru rw'abazika benshi abarinziho nubwo harimo hari ibikomerezwa byinshi abo bantu nubwo wankubita narabimenyereye wankubise kenshi ariko ndi nkawe wakangiriye impuhwe umuhungu wa nyina naramubyariye narabikubwiye ko ntwite nta no kumbaza ko nabyaye none ntushaka ko nanakuvugisha ngaho tuvuge ko njye utanshaka nisko wanahindutse ku byo twaganiriye byose n'umwuzukuru wawe ntushaka kumuterura abaraho bose barumiwe bifata ku munwa batangira kutwegera harimo bakire benshi barazwi hari abaherwe ndetse n'abagore babo nka bimwe ngo dore abagore beza twirongoreye ngo n'amazu meza twiyubakiye uyu hari n'abayobozi bakomeye narababonye ndabazi n'abakire ntibikomerezwa n'abaherwe ngo ntuze urumva natuza gute natuza gute ngewe biju uri bize uribize mu bukwe gusa bw'umuhungu wawe nunyuzeho wihuta ntiwigeze ushaka no guhindukira ngo nasuze n'umwuzukuru wawe namuterureho gake none nkubise urushyi iki nicyo gihembo cyo kubabyarira ndabizi uri mukuru uzi byinshi uko niyumvura kuzi umva Mama Ron ya kontra nasinyenge nawe nje gusesa amasezerano udatuma mvuga byinshi ndabizi ko iyo umuntu ashesha amasezerano ari pourcentage z'amande acibwa byo ndabizi binanditse muri kontra twandikiranye nushaka uvuge twite duhamagara n'aba banyamategeko mbwira n'amafaranga angahe nayo ndayatanga ariko mbabariri niba hari andi unarenzaho dusese amasezerano ntabwo tuzaba imbata zanyu Mama Ron ashaka gukomeza kunshira amasiri ambwira ngo ntuze ariko kandi ba arakaye nanjye ngo narakaye ngo ndimo kubasebya ngo ndimo nabateza abantu imbere y'abantu bose bari aho ngaho kuko nzi arananinya azi ko navuga byinshi no kubijyanye n'urupfu rwa Suzana narwo ndaruzi nuko rwagenze ariko ibyo sinabivuga ngiye kubona mbona telefone yanjye irampamagaye yari ize ndamwitaba arambwira ngo ibyo ndi gukora ngo ndike kubikora ahita kupa sinashatse kwita ku bye narinzi ko icyo akeneye ari ukubona Ron ari ukubona umugabo nta kindi ataniteye ko Ron afite umwana papa Pucu zane izo mpapuro konti zawe turazizi ibintu byose twabisubijeho ndetse n'amande mbona nimba ngukoshereje ibi byose ntago mbikoze ku by'urwango nagira ngo dufate umwanzuro dushyire akadomo nuzungire kutwisuzugurira uko wiboneye dore n'umwuzukuru wanyu ibindi twe ntibitureba mugende muryoherwe n'ubukwe bwanyu njyewe impamvu nemeye gufata amafaranga yanyu nuko nari ndarambiwe ibitutsi wandukaga ngo turabakene nagira ngo tuyafate tuyabyaze umusaruro kuko amahirwe y'igishoro ni yo twari twarabuze ariko ubwenge ntitwabubuze ibyo nari mbizi uyu munsi nari ngutegereje cyane kugira ngo ibintu byose nibijya ku murongo tukugarura amafaranga yawe ntabwo twe turingegera ariko urumuntu ushaka kuvuga iki urumuntu ushaka kugaragaza iki bijo njyewe icyo nshatse kuvuga ntabwo ubu ngubu nkiri nkandagira bitabo narize nanuminuje kandi nize ahantu heza nize kubw'imbaraga z'umujinya wawe
nize kubw'imbaraga z'umujinya wawe kandi nize mbishyizeho umwete. Ikindi ririya jambo uryikure mu mutwe, nago turabatindi nk'uko mbere wajya kubivuga. Ntuzongere no kubitekereza. Ubu nanjye nahagarara imbere y'abakomeye nkafata ijambo nk'abandi bose, cyangwa nkana depose ndetse na papa muto Julius nyere umuzamu wanyu. Ubu ngubu ntago mwakongera kumuha akazi. Nawe ni umuntu ukomeye, yahagarana n'aba bandi bose ubona bakaganira agatanga ibitekerezo. Ibyo byose rero ugende ubizirikane, ubigumane mu mutima. Ibyo mugiye mu by'ubukwe ibyo ni ibibareba, ariko icyo ugomba kumenya, umenye ko mfite umwana wanyu. Mu muryango wanyu harimo umwuzukuru, nguyu ndamufite. Ku makuru mfite ni nawe umwuzukuru wawe wa mbere. None ibintu byacu byose wabigaruye kuri konti byagezeho, ariko ibyo byose yabimbajije acishije bugufi, acishije make. Yego, ngize impapuro ziriho urutonde buri kantu kose wagiye ukora. Namwe ndatubafitiye, ndabona wishimiye ubukwe, ariko banze ubitekerezeho no muri urugendo ugiyeho, kugira ngo umuhungu wawe ajye kubaho atari kumwe n'umwana we. Ibyo byibazeho kandi ubitekerezeho. Abantu bose batangiye kongorerana barajujura, abandi nkabona barimo baraseka bameze nk'abanseka. Ngiye kubona mbona imodoka ba Arno avuye mu modoka. Imodoka nabonaga ko ari Arno yicayemo. Arno ava mu modoka yambaye nk'umugeni, ndetse n'abasore barabamuherekeje, bigaragara ko ari we mugeni. Bari bamuherekeje nyine mu gusaba no gukwa, bambaye ya myambaro ya Kinyarwanda, bafite n'inkoni, bambaye na twa dusandari turiho amoya y'inka. Bari baberewe cyane, bafite n'inigi mu majosi, bambaye nyine nk'uko umwami yajyaga yambara. Ariko Arno ari uberewe cyane. Nabanje no kugira ngo ni Ronnie. Ese Biju, urakeka ko Ronnie yakemera kuba hatagufite? Abantu bose mbona basekeye rimwe, bakoma n'amashyi. Nanjye numva ndigaye kubigamura nimaze guhuragura. Nkavuga nyine ntabanje kureba uwicaye muri ya modoka ngo yabagiye gusaba no gukwa. Arno, none se ko wambaye nk'abageni? Imodoka ya Baroni yagiye? Nabajije no gutyo ariko byanyobeye. Ronnie aravuze ngo ibyacu byose bigarure, ngo wemeye kubitanga ngo n'umwana wacu mutange. Arno avuga gutyo ari guseka, ariko ahita ntungira urutoki ngo ndebe inyuma yanjye. Arno akomeje kunshira isi ngo ndebe inyuma yanjye, mbona barumuna banjye barahindukiyemo baraseka. Mpindukiye mbona Ronnie inyuma yanjye yapfukamye yateye ivi rimwe. Nabuze aho mpera kugira ngo muhobere, mbona yazamuwe n'akabogisi karimo impeta. Ronnie yaranyitegereje ninda kurira, nawe mbona mu maso arinda kurira, ahita afata ikiganza cyanjye. Uyu merimi nabuze ko aho mpera nari nkifite ikimwaro cy'amagambo maze guhuragura, mbura uko nseka, mbura uko mbyemera, mbura n'uko ndira. Numva umwana wanjye atangiye kurira, nshaka kumureba ariko ndakomeza ndeba se. Barumuna banjye nabo barimo kunshira amasiri ngo byemere, bazamura ikiganza hejuru bari guseka, basimbagurika bakoma mu mashyi. Namuhaye ukuboko ndi kurira, anyambika impeta, nuko arahaguruka ahita mpobera cyane, arangundira aranerura. Abantu rero bari bagiye mu rukwe bwa Arno bose bakomye amashyi, badukomera amashyi. Nahise mvumbura ko Arno ari we wari ugiye gusaba no gukwa. Ronnie rero sinzi ko yari yabiteguye, n'impeta yari ayifite yahise aproposa, ngira ngo yari yumva yari azi ko ndi buze nta kabuza. Wenda yaragendeye kuri mesaje twaraye ducatinga, gusa ngira ngo byari surprise simbizi, ngo ni Biju tubwira. Abantu bose rero batangiye kubwirana ku mateka yacu, ndetse nk'umusitari w'umunsi Arno wari ugiye gusaba no gukwa, ibyo ntibyagize imbaraga kuruta ibyacu pe. Nubwo Ronnie yari yambariye ikoti bisanzwe, nanjye nari nigiye niyambariye ibisanzwe, niyambariye agapantaro k'akajinks karambera n'ishati umwana bamuntwaje muhererekanye na barumuna banjye. Uyu ahubwo ejo cyangwa ejo bundi iki kirori kirakomeje. Bene wacu turabaprofita baje bavuye hanze mu bukwe bwa Arno, bamaze kumenya amateka ya Arno. Reka tuzakomerezeho duhite tuza gusaba no gukwa iwanyu, hanyuma nyine umunsi w'ubukwe tuzafata igisare kinini cyane. Imiryango y'abo b'abakobwa izaba yicaye mu bihande bibiri, hanyuma umuryango w'abo b'abahungu wicaremo hagati. Ubukwe buzabera rimwe, ubwacu, ubwanjye nawe, ndetse n'ubwa Arno narize. Biju rero shutuneza amatwi aragira ati, sinikanze sinitaye no ku bantu banzengurutse, ibyambayeho byari ibindi, nikanze ntangiye kurira cyane imbere y'abantu bose. Umwana wanjye nawe ararira, Ronnie agiye kumufata ngo amuterure, mama we ahita amubaka atangira kumutetesha. Twangiye gusaba no gukwa, mama wa Ronnie yanze kurekura umwana ariho umuteruye. Njye nicaranye na Ronnie, barumuna banjye bagumye mu modoka ya bamudogo ya papa Bucuri. Ati byarangiye Ronnie na mama we barimo kurwanira umwana. None se byagenze bite ko Arno ari ugiye gushakana na Lize? Umva Biju, mu gihe abandi basaza bari kuvuga bavugira inka basaba abana kwa, njye niganiraga na Ronnie, ibyo nibyo twaganiraga.
Mama we yarateruye umwana yanze kumurekura arimo kumutetesha. Uva bijo, ijambo ambwiye uri muri Amerika ryatumye nta mbasha gutandukanya umwotsi w'igicaniro n'umwotsi w'ahantu batwitse. Uwo yarize uhise unyoherereza message. Nyuma naje kumenya ko nkunda Arno. Ariko ibyo byose yanyandikiraga message bicaye imbere turimo kubareba barimo kumusaba no kumukwa. Bijo nkunda Arno nagarira wani. Nubwo namenye ninze ko nkunda Arno ariko natinze cyane namukunze kuva kera. Ahubwo sinarinzi neza kariwe nkunda. Kariwe uzaba ubuzima bwanjye. Inkoni hiri gihe Bijo. Nyuma yuko Arno abwiye Arno kabona Arno akunda Rize bafashe umwanzuro ntabyo guhishahisha. Bajya kubisobanurira ababyeyi b'impande zombi. Uruhande rwa Rize n'ababyeyi bo kwa Arno no kwa Rowan. Ndetse no muri ababyeyi noneho icyari gishimishije hagaragaragamo na Tantine. Tantine wakozi wabo ari nk'umukozi wo mu rugo. Niwe rero umubyeyi afite ijambo. None se Rize sobanura. Ukunda Arno? Ntabwo ukunda Rowan? Bisharagira ati izo ni message nasubizanyaga na Rize barimo kumusaba no kumukwa. Nagira amatsiko ibindi nkabibaza Rowan twicaranye. Mugihe nyine bamwe bavugira nka bavugiraga inka njye nari ndimo kwicatingira na Rize. Watangiye gukunda ryari Arno? Natangiye kumukunda kera, kera cyane. Arno ni intwari yanjye. He's my hero. Ibyo ni ibisubizo Rize yambwiraga ngo yagiye asubiza ababyeyi be. Gusa sinari nzi ko mukunda. Ababyeyi rero ngo babiganire igihe kirekire ngo bafate imyanzuro basubire mu masezerano ngo kugira ngo bagire ibyo baranja neza bitazateza ikibazo ngo mu mitungo. Ndetse icyiza ababyeyi barize nabo bari baramaze gusobanukirwa n'amateka bari bayazi ngo ko Arno ari umwana wa Tony. Tony ari we Messi Antoine w'iki gihe umuherwe nubwo se ngo yari umumafia. Nyuma rero babonye ko nta kizaba cyangiritse nta n'igikuba kizaba gicitse bafashe umwanzuro. Roni rero bamubwiye umwanzuro uvuye mu nama y'ababyeyi babaye nk'aborosoro babyukaga. Roni nawe ntiyashatse guhisha Rize yamubwije ukuri. Umva Rize nkubwije ukuri si nkubeshye njye nta gahunda yo kugushaka nigeze ngira mu buzima. Ni ukuri Bijo kumwikura mu byarananiye sinari no kubikora ngo ngushake buriya. Ni ukuri munda Bijo. Noneho Rize uzi n'ikindi, Bijo afite n'umwana kandi n'umwana wanjye umwana w'umuhungu. Ntabwo nakemera ko umwana wanjye azabaho ubuzima nk'ubwo nabayeho. Njye umwana wanjye nzamukunda cyane, nzamuba hafi cyane kuri buri kamwe. Ariko ntibivuze ko nzamuhindura idebe nkamutetesha cyane. Ngo Rowan Bijo afite umwana? Wimbeshya. Yego Bijo afite umwana wanjye. Navuye muri Amerika mutinda cyagiye twese turiyo. None ubwo ibyo twateguye na bene wacu benshi batangiye kuza reka tureke kubyangiza. Ibyo gusaba no gukwa n'umunsi w'ubukwe wowe uzashakana na Arno niwe muzimariye. Nanjye ibyanjye na Bijo tuzabyikurikiranira nyuma. None ngiye ibyo mwari mwarabimishe. Ubwo se mwumva gukuntu umutima wanjye wari uhangayitse kuki se mwatumye ndinda kuvuga ariya magambo yose imbere y'abantu ndi kuyabwira mama wanyu? Kuba afite ibibazo se ibyo se wabiteye? Iyo amenya kwisukurira mu cyumba no kwisukurira muri dushe byari gutuma duhurira muri dushe. Utwo rero twagiye ducamo mu biganiro bagiye bagirana basobanurira Bijo. Nyuma yaho twarahoberanye twese uwo ni Bijo tubwira ati siniyumvishaga moko ibibazo byose bizageraho bigakemuka. Bijo aragira ati ubu ndumva nezerewe, sinumvaga ko hari igihe kizagera nkumva ndanezerewe. Numvaga umunezero nzajya nkubona mu mwana wanjye w'umuhungu gusa nabyaranye na Rowan. Rowan yise ngo ni Rowan kabiri. Bijo yari acitse ururondogoro akomeza kutubwira uko yisanze mu bana b'abakire ndetse bikarangira famiye ye izamutse nabo ubu bakaba ari abakire bo mu rwego rwo hejuru. Ngira ngo hari byinshi bigiye kuri Bijo uko yisanze mu bana b'abakire ndetse n'umuryango ugahinduka nabo ubu bakaba barabaye abaherwe. Ubuzima ujya buhinduka rero uyu munsi ushobora kurarurira ejo bikaba igitondo cy'umugisha ndetse cy'umugisha cyane. Ibanga rero hari indi nkuru nziza turimo kugutegurira igiye guhitiza inyuma y'iyi ndetse n'aya nkuru y'ishyamba ntabwo twayiretse turayifite. Ni uko twabonye mutarimo kuyireba cyane ariko tuzagenda tuyishyiraho gake gake, hari abaye ikunze kandi iriya nkuru nayo iraryoshye cyane uko igenda izamuka. Si ngombwa rero ngo twese abandike inkuru tuzandike kimwe nkuko hari abajya batubwira ngo natwe tujye tuvuga inkuru nk'uko bazivuga ngo yaragiye kumugira umugore. Ntabwo ari ngombwa ngo twese tuvuge kimwe inkuru. Nubona twe tuzamuka gutya dutumbagira uzabitwubahire kimwe n'uko nawe tukubahira kuri inshuti ya kadasohoka. Kandi ujye wibuka ko n'igiti cy'inganzamarumbo igiti cy'umuvumu cyatangiye kingana n'uruboga. Za mesaje nyine zigiye zitubwira ngo uzigire kuri runaka ngo avuga inkuru gutya nawe uzambwire atwigireho
buri wese abagomba kugira toshe ye akagira umwihariko we n'umwimerere we akagira n'abafana be fanbase ikagenda izamuka nitugenere mu Kigali ngo nuko tumenyereye ibi gutya na gutya ni na byiza kwiga kandi natwe nitwa twicaye iyo dutujeho gake ari gihe tuba turimo kugira ngo inkuru iryohe kurushaho tuniga kurushaho kuko tubikora tubikunze kandi tuzi ko dukorera inshuti zacu natwe dukunda nkuko tubibona mu comment uri kumwe na Clement rero mu nkuru z'urukundo mix. We love you so much, so much, so much. Munguru uje kuza, tregutuye. Peace and love.